baba Mombasi inshuti zanje ntabanzi besho bari Mombasi. Nikose isambu yawe urashaka manga? Oya urayafite ngo hisambu. Ubuse mbikubaje kuko ntayo mfite. Uziko niyo bafata amafaranga yanyu yisambu yose mwagiye mugurisha uziko utayabona. Uziko utabona amafaranga nshaka muri isambu. Ariko uziko twitiranya nanjye ukabunyitiranya. Mu muryango wacu isambu ya mbere twayiguze igihumbi, iya kabiri tuyigura 2, iya gatatu tuyigura 3. Isambu yawe irengeje 3250. Usibye 3250 irengeje n'ibihumbi 3500 bya metero ziyigize. Aka gasambu kawe buryo wagatatse usko wagira ngo uhinzemo amateke haziramo ifiriti yayo. Dore ko ifiriti y'amatekere hitanabaho. Umva sha rero mwana aho kugira ngo duserere ubu wakwigendera ukama umwanya wanjye kuko numva utangiye kumfobereza isambu. Ngaho rero tuve mu by'isambu tujye mu kurwana. Twara guhagarara hano iminota 3 nkakujya nk'umugabo wanyweye igikoma cy'abana. Dore kubyimbya nk'injerekani iri mu rwawe. Ariko niga yanjye uzi ko ushobora kunsembura nk'umusembura abasaza basaze basiwa usize mu musururu bagasinda nk'iyo Rayon Sport yatsinze none utangiye kuntu. Niko shaho uri gutera imetero mu isambu itari yawe urashaka? Uri gucuruza cyangwa uri kugura? Icyo nabandi cyose se birakora. Nge ngiye kugura kandi mbere yuko ngura banza kure ko byo ngiye kugura yuko mbishima. Okay, tuvugane gato kuko mukanya hari umuntu ugiye kunzanira miliyoni 40 yararimo ambwira ko agiye kuzizana uramutse utinze gato. Miliyoni 40 se zo kugura hano hantu? None se atari hano hari ahandi ubona? Hari umugabo duhuye ambwira ko isambu ishakamo 2. Ndagasumba uko ndeze. Uzi ko amafaranga nshaka muri isambu ari 10,000. Miliyoni 40 se aruvuze zirajya he? Ahubwo ndagwa 380 ariko ubundi ntago zi kuvuga n'ibiranga isambu yawe. Harya ubundi ntabyo nakubwiye. Aba bimbwese nkabikubaza. Icya mbere cyo iyi sambu yanjye ifite icyangombwa cy'ubutaka. Icya kabiri ituranye n'abayobozi. Muri leta barayizi. Hano hepfo ni kwa mudugudu. Na wa pastor wo kuri ADPR arayizi, na wa mansero wo kuri kiliziya arayizi. Ikindi kandi isambu yanjye Imana yayihaye umugigo. Ikirenzeho ntuzi ko Yozefu ise wa Yesu numvisha ko ari umubanzi ngo yabaze gumana ibyawe ugiye tutavuganye se boss. Isambu zina masera na pasteri na Yozefu umushefu umudugudu aho niwigeze kuyisengera wasanga irimo amajini kanigendera. Ariko subi isambu yanjye ntirimo n'umwaka noneho nihagira uza ndamutera injuga ku buryo birangira yiguze. Genda guha 2500 kuko isambu yawe irimo ibyatsi kuko urabona hano hakenewe umuringoti wari urimo wagira ngo hararama abajura. Ikindi kandi nyeneye kubakamo tuwarete imeze nka convention. Urabona ko hano hahengamye birasaba kwahengamura nkoresheje tengatinga. Hatangiye ndaguha icyatanu kuko urabona ko hano hari abantu bahaca bagiye kuvoma bandi batira isambu no gushyiraho umuntu nkajya muhemba 50 ku munsi. Ariko sha uravuga 1500 ubaya nangahe ku buryo uvuga 1500 ninde wakubwiye ko ngewe njyubugoro? Wagireka kwihagarara ubwo aho ngaho uhagaze urahaza ubwo ntushonje hapu reka nigendere n'ubundi sinjya ngura ibinani. Ko ndeba muje mwiruka. Umva boss numvisha ko isambu yawe uri kwigurisha ngenda guha 500 yose babandi baguhenze urabibagirwa. Ahubwo aba bagabo bayiranze akira inzoga ya 2 nawe akira inzoga ya 2 akira 500 asigaye ku isambu yawe akira 500 ku isambu yawe. Niko ye isambu izwi n'umuyobozi w'isi amafaranga 500 koko. Kanda subscribe kuri Joma Comedy. Ubundi Joma Comedy urabazi reba hari Joma Comedy. Joma Comedy oye kanda subscribe. Kora share na like. Nimero za WhatsApp ngize hano hasi. Joma Comedy oye. Yes. Dukomeze dutwike. Abantu benshi baravuga ngo dutwike twe turavuga ngo iki? Turazimya. Kebana yo.